Yarandembeje. Ah, mitaku, mitaku, mitaku. Ah, ameze ute 900? Ah, bimeze bite, chef? Sawa se. Iminsi myinshi cyane, my bro. Ah, iminsi myinshi cyane tutanabonana. Sha, maze iminsi narakubuze, my G. Wamburiye hese? Man, ntabwo ubizi. Ndahari, man. Ntabwo bizi za nshinzi zihora zitubwira ngo za nyasha, za nyasha. Reka ngo zanyashe, man. No, dore buriya akakobwa nka kariya kandaseho nyashi, ngo gafite nyashi, ngo gafite iki, kanyiriyeho, kitunaje. Reka. Bimwe bya wa mugore wawe, mwana. Dore nanjye umugore wanjye dore aba yandembeje ngo mushakire inkunga agiye gucana. Dore ubu ngubu aba yandembeje kabisa. Urabitekera, bitekera iki ko ibigore by'iki gihe birambira? Wahora Biradukubitira n'iki mu nzu, birimo biradukubitira mu nzu, amatwi birarenda kuyamena, none ngo uragishakira uretse ubwo cyo cyasigaye Mbese kiryamye gikora iki? Ikibazo njyewe mfite, reka mbese umuntu amushakiye inkwi Ngaho mbwira ngo ntumve njye ibyino guteka nazi urana z'iki. umva njyewe nabura. Zirimo zirarata ngo ni nyasha nyine. Korera inda yawe, ukorere n'umwana wawe, ariko nukorere umugore wawe. Umuntu uhora aguhondagura buri munsi si ubwo yakumarira iki? Nibyo mba ngomba kubyihanganira mu buzima bwanjye bwose. Ariko n'abagore bagomba buriya bagomba kwisubiraho. Ariko reka tuvuge ku ntunazi, man, z'inkobwa. Intunazi z'inkobwa zirimo Ngo bimeze zirakora bite? ngo zifite za nyashi, man. Chéri wanjye Reka. ejo bundi, ntabwo ubizi, ejo bundi yanyuzeho akubita ibuno, akubita irindi, akubita Reka ibuno, agende. akubise irindi, ndangije ndeba nyashi afite cyane, ndavuga rero noneho gaswigi umuntu afite utubuno n'utubaho, arandatiye ngo afite nyasha byonyine agasura Ariko banza umbwire. Kikarazemo mukorogo niba ari uduki. Banza umbwire akantu gato. SG. Izo za nyasha, nyasha ni iki? Nyasha ni Nyasha ni ububuno, nyasha ni ububuno bwabwo. Ubu? Ni ububuno bwabyo nyine. Oh my God! Ubumwe bubuno. Ubu buno. Harimo n'akabuno usanga ari gatoya bwarasa ububuno, ubundi buriya bubuno bwabyo si buvamo umwanda, n'ubundi babuturatira nkanje. Nanjye binyobere.